bosi yamubwiye. Haleluya. Yibuka ko yabwiwe ko niyabona ibitero by'intambara bitandukanye azirukanyiraho Imana ikorera. Haleluya. Yibuka ko Imana yamubwiye ko intambara ze zose azagira mu buzima bwe azirukanyira. Haleluya. Ngo ahita atanga itegeko n'itangazo, ngo ahita abwira abayuda bose n'abi Yerusalemu, arababwira ngo nimuze tujye kumva icyo Imana ivuga kuri izi ntambara. Imana ishimwe. Nimuze tujye imbere y'Imana twumva icyo Imana ivuga kuri ibi bibazo bitugose. Nimuze twegera Imana. Haleluya. Nayo itwegereze ubutabazi. Sange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Arasenga, akubita amavi hasi, aravuga ngo Uwiteka we, hari icyo wakora, hari intambara wandwanirira, hari ibibazo wakura imbere yanjye. Uwiteka we, mu kuboko kwawe harimo imbaraga n'ububasha byatuma ntawagutanga imbere. Haleluya, haleluya. Ageze 12 kugira ngo abesheho umuryango, nukugira ngo abone support y'ubuzima n'imibereho muri iyi si ya none. Turasenze Mwami Yesu. What be brefara what me great babre forty talamairos akest hastishimo one me bratela foki talo memory fall between my high ghost. What me decorated down me brefati bag what me regulate 40 babu mafwa anero da ko brefati bala 40 naste shiro okemo. What ba aneda call is this the dimaro ke path me aste. What da ba prekani ya gol mesti San Peter for I love. What the batan se kan gon minon fe ati brefati da bal. What the bias the shelo de bakopi fast cinema and the beef of the shagos. Shima isi envelope ndi hombona kubona icyo subiza abambashije impamvu z'ibyiringiro byanjye. Babwire ngo kuko Umwami Imana zanabara, nicyo gituma namwara, nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakamera nk'urutare. Imana ikeneye kuguha ibyiringiro bisha. Imana ifite bagage. Imana ifite ibisubizo by'ibibazo byose ifite mwica mu rusengero. Haleluya. Imana yapfumbatura igipfunsi cyayo ikabasha guhaza kwifuza kw'ibyaremwe byose. Mu bibazo byawe nta na kimwe Imana idafitiye igisubizo. Nimuhaguruke muhure n'ibyo Imana yavuze, nimuhaguruke muhure n'ibyo Imana yasezeranije. Ubwo twagize amahirwe tukayisanga aha, ubwo twagira umugisha tugasanga yicaye aha, Imana iduha impamba y'igihe kirekire. Imana ihimba ko wibuke ko tuva mu gihugu cya Egiputa watanze itegeko ko utu dusozi tuduteye tutazongera kudutera, utuzadutera uzaturwanya kandi udusinde, kuko nta ruhare uzaba ubifitemo. Imana ishimwe. Avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo Mana yacu. Haleluya. Avuga ngo shingiye ku mirimo n'amateka yawe. Haleluya. Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Atakambira Uwiteka. Murongo wa mbere aravuze ngo hanyuma y'ibyo Abamowabu n'Abamoni hamwe n'Abameonimu batera Yehoshafati bajya kumurwanya. Maze haza abantu babwira Yehoshafati bati, haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse Siriya hakurya y'inyanja, kandi dore bageze i Hasasoni Tamari. Yehoshafati aratinya, yihata gushaka Uwiteka, ategeka Abayuda bose kwiriza ubusa. Abayuda bose baraterana ngo basabe Uwiteka kubatabara, baturuka mu midugudu y'Ubuyuda yose bazanywe no gushaka Uwiteka. Yehoshafati ahagarara mu iteraniro ry'Abayuda n'ab'i Yerusalemu, yari mu nzu y'Uwiteka imbere y'urugo rushya. Arasenga ati, Uwiteka Mana y'abasokuruza bacu, ese si wowe Mana yo mu ijuru, kandi si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga? Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma ntawagutanga imbere. Munyemerere dusimbuke dusome 12 kuri icyo gice. Haravuze ngo Mana yacu, ntiwakwemera kubahana. Nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye, kandi tubuze uko twagira, ariko ni wowe duhanze amaso. Reka dusoreze 22 kuri icyo gice. Kandi aravuze ngo batangiye kuririmba no guhimbaza Uwiteka, ashyiraho
abo gucira igico, abamoni n'abamowabu n'abo ku musozi Seyiri bari bateye Ubuyuda baraneshwa. Tuvuge ngo amen. Tubumbe Bibiliya zacu tuganire ijambo ry'Imana ho gatoya, ubundi turisengeremo. Ku bantu baje namaze kwivuga, Munyeshyaka Fulgence niyo mazina, naturutse i Kabuga. Ndashima Imana ko ngeze muri aya materaniro kandi nkahasanga abera bashaka Imana. Imana ibaha umugisha kandi Imana isubize kwifuza kwanyu, kandi ibyo mwazanye bibagoye ntimubitahane, Imana ibatura imitwaro. Haleluya. Nafashijwe, iyo mfashijwe numva mbuze imbaraga kuko numva nkozweho cyane. So ndashima Imana, mwene data ashimye Imana, nibuka iminsi ya kera, ashimye Imana, nibuka urugendo nagiye ncamo, nibuka uko Satani yagiye ahiga ubuzima bwanjye, agiye ahiga umubiri, ahiga ubugingo. Nibutse ko nkihumeka, ndebye ko mfite ingingo zose, numva ashimye Imana cyane. Haleluya. Kandi sijye jyenyine, nawe ufite ishimwe. Turashima Imana yabaye mu ruhande rwacu, turashima Imana ko abanzi bacu batavugirije impundu kunesha. Uwiteka himbazwe utaradutanze ngo tumuhigo w'ibyaduhigaga. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Amen. Nibutse nanjye ukuguru, ubu nta maguru abiri mba mfite ukuguru kumwe. Nakundaga gukina umupira cyane, ukuguru kwaravunitse, banzura ko ukuguru baguca kuko nta yindi solution, nta kindi gisubizo cyari gihari. Ariko ndashima Imana, habonetse umuntu aranyunga, arunga igufwa iraterana. Ndashima Imana ko ufite amaguru yombi. Naryamiye urubavu rumwe amezi 6 ntihindukiza, kuko guhindukira ngo ndyamire urundi rubavu ntago byakundaga. Rero nabikuruye cyane. Haleluya. Nibuka imirimo Imana yakoze yose, numva ndambura Imana amaboko. Haleluya. Ndashima Imana cyane, ndashima Imana cyane. Imana ishimwe. Haleluya. Igihumuraba wazaga mu nyanja, tuba twaragiye imuhengeri. Yesu gira neza, avuga ati tuzu, murawura tuza turacira. Iyo udatuza tuba turi hehe, ubwo inkubi y'umuyaga yashekaga. Utujyana hirya tugarura hino, hashimwe Yesu we wanesheje. Haleluya. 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 Ndashima Kristo, ndashima Kristo, ndashima Kristo ko hari imiyaga n'imirabo yaturishije, none nkaba ndi muzima, ubugingo bukaba ari buzima, nawe ukaba uri muzima. Amaguru atamanitse muri CHK, utari Kanombe, utari wa Faisal, utari Masaka, utari Butaro. Dushimye Uwiteka. Haleluya. Turambura ibiganza byacu tubihamye tuvuga ngo Imana ihimbazwe kuko yarinze ubugingo ikarinda imibiri. Imana ishimwe. Ibi biganza birambuye Uwiteka ni ibigushimira kubw'imana n'ibitangaza wakoze. Ushimwe. Haleluya. Mbahaye ikaze mu masengesho kandi mbifurije gufashwa. Niba mwumvise ibintu byose byatambukiye hano, Imana yavuze ko iri muri aya materaniro.
rero kuba iri aha ngaha ntabwo twaje twisanga, ahubwo twaje tuhasanga Imana, twaje tuhasanga Data, twaje tuhasanga uwo ibibazo biturwa kandi ntatwumvira ubusa. Dushimye Imana ko twayisanze aha ngaha, kandi ko twayisanze aha ngaha natwe niyo mahirwe yacu, ntabwo turi butahe uko twaje. Imana ishimwe, haleluya, Imana ishimwe cyane. Umuririmbyi yaravuze ngo nimuze mwine twihererane musange ahantu hatari abantu, dore imiruho irabarembeje n'urusaku rurabaruhishe. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo nimuze, haleluya, kandi ngo mu miruho yanyu munaniwe ngo Imana ngo niyizi imigambi yanyu, haleluya. Imana rero mwaje musanga aha ngaha ibibaruhije byose ibifite mu biganza, nifite guhindura, nifite gukora, nifite gukiza. Mwimbye yaravuze ngo niyinkiza indwara zose zamugaje. Imana rero iturebe neza kandi itwishimire, amen. Mwimbye yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane, ntago agarukira hafi atambuka n'inyenyeri, ngo ndetse n'umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Aya masengesho rero afite agaciro, kandi aya masengesho arakemukiramo cyane ko yatangiye no gukemukiramo ibibazo bitandukanye by'uburyo butari bumwe, amen. Ntago turi inkora busa, ntago twaje gukora ubusa, ntago twaje gukora ubusa. Sinzi niba ariko bikimeze n'ubu, ariko ngo umuntu wahambaga imbwa ngo bamuhaga 5 n'igitoki cyo kwihumanura. Twero ntago twaje gukora ibyo, ahubwo twaje gusenga Imana ivuga, Imana yumva, Imana ikora, Imana isubiza, Imana itari nk'abantu, Imana ikora iby'imbaraga. Mana, turagushimye kuri aha hantu, turagushimye kuri aha hantu. Dushimiye Imana ko yicaya, dushimiye Imana kiri hagati muri twe, haleluya, amen. Dusomye ijambo ry'Imana, nahaye umutwe uvuga ngo ibibazo by'abizera bikemukira mu masengesho, cyangwa se bikemukira mu gusenga. Ibibazo by'abizera bikemukira mu gusenga, amen. Dusomye ijambo ry'Imana, umugabo witwa Yehoshafati. Yehoshafati ise yitwaga Asa, akaba yari umwami wa Isirayeli. Uyu Asa Bibiliya ivuga ko mu gihe cye yahuye n'ibitero bikomeye cyane by'uburyo butari bumwe, bishaka kumwicira ubugingo ndetse n'umubiri, ariko kuko yabanaga n'Imana, yari afite imibanire myiza n'Imana, ngo akajya ajya aho Imana ivugira, akajya ajya aho Imana ikorera, Imana ikamuha amakuru meza. Yaravuze ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa ari kure ahatagera ibyago. Yegeraga Imana, Imana ishimwe, ngo hari udusozi 3 twamuteraga, ngo bari Abamoni, Abameonimu, ngo n'abaturutse ku musozi Seyiri, kandi ngo bakamutera baje bafite intwaro zose. Imana ishimwe cyane. Ariko we ngo ntahungire mu bantu, ngo yitabaze abantu, ngo akagirukanyira mu masengesho. Ndashima Imana ko tutayobye, ahubwo twaje aho tugomba kuja, twije aho tugomba kwinjira, aho Imana ikemura ibibazo by'abizera, haleluya. Girira Imana icyizere, kandi Imana ibasha gukora cyane ibiruta, haleluya, nkuko imbaraga zayo ziri muri twe zidukoreramo. Agasenga, yapfukama asenga, Imana ikamuha insinzi. Buriya imvugo y'Imana niyo ngiro, ikamubwira ngo mwana wanje, nubwo baguteye, nubwo ingabo zihari, nubwo ibitero ubibona hafi yawe, ariko ndo Uwiteka, ndi Imana irwana idahagurutse, igatsinda inkuba zidakubitanye. Itahire, urugamba rwawe ndarurangije, haleluya. Imana igenda itsindira Asa mu ntambara zikomeye, igenda ibana nawe, arinda asaza neza, ibimuhiga ntacyo bimutwaye, haleluya. Nuko agiye gutanga, nta mwamupfa, aratanga, ahamagara umuhungu we Yehoshafati, aramubwira ngo mwana wanje, ngiye gupfa, ndumva ubuzima bwanjye buri mu marembera, ariko nubwo ngiye kugenda, haleluya, ni wowe ugiye kusa ikivisize ntushije, ni wowe ugiye guhagara mu mwanya wanje. Uzisunga Imana,
hari udusozi twanteraga nawe ndabizi tuzagutera, ujye usenga Imana izagutabara, ujye wiyambaza Uwiteka ntago azagutererana, Imana izakurwanira intambara. Haleluya. Imana yabanye nanjye mu bihe byatambutse, imvisi ibaye uruyenzi, ntago nabonye abanzi bangireho ububasha, niyambaje amasengesho niyo atumye ngera aha ngaha, ngiye mu mva yanjye meze neza, nta kibazo mfitanye n'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana idufashe. Amen. Bibiliya iravuga ngo uyu Yehoshafati umuhungu wa Asa nawe ajya ku ngoma. Agiye ku ngoma, Bibiliya iravuga ngo hadashize igihe kirekire, twa dusozi ise yavuze turamutera. Bibiliya iravuze ngo tumuteye, ngo nuko ngo haza abantu benshi, ngo baramubwira ngo haje ingabo nyinshi ziturutse ku musozi Seyiri, hari Abamoni, hari Abameonimu baje kukurwanya, baje kuguhiga, niba hari icyo wakora ugikore. Ngo nuko Yehoshafati ahita yibuka amagambo se yamubwiye. Haleluya. Yibuka ko yabwiwe ko niyabona ibitero by'intambara bitandukanye azirukanyiraho Imana ikorera. Haleluya. Yibuka ko Imana yamubwiye ko intambara ze zose azagira mu buzima bwe azirukanyira mu masengesho. Haleluya. Ngo ahita atanga itegeko n'itangazo, ngo ahita abwira Abayuda bose n'ab'i Yerusalemu, arababwira ngo nimuze tujye kumva icyo Imana ivuga kuri izi ntambara. Imana ishimwe. Nimuze tujye imbere y'Imana twumve icyo Imana ivuga kuri ibi bibazo bitugose. Nimuze twegera Imana. Haleluya. Nayo itwegereze ubutabazi. Bibiliya iravuga ngo begera Uwiteka, ngo nuko ngo Yehoshafati ategeka Abayuda n'ab'i Yerusalemu kwiriza ubusa batarya. Akura abantu ku mugati usize bureba, akura abantu ku gikoma cya mu gitondo, akura ababyeyi batwite ku biryo ndetse n'ibyo kunywa byongera amashereka. Kandi atanga kondisiyo, arabwira ngo n'abana bato mubakure ku mabere nabo ntibonke. Muze tujye mu rusengero, muze tujye aho Imana naho ivugira, muze tujye aho Imana itsindira intambara, twumve icyo Imana ivuga, cyane ko ivugo y'Imana ariyo ngiro. Bibiliya iravuga ngo birukanyira mu masengesho. Imana ishimwe cyane. Bibiliya iravuga ngo nuko Abayuda bose baraterana ngo basaba Uwiteka kubatabara. Haleluya. Ngo bajya gusaba Uwiteka ubutabazi. Bibiliya iravuga ngo bageze mu rusengero, Yehoshafati atera intambwe, arabitarura, ajya imbere nk'aha ku ruhimbi, arapfukama ngo avuga amagambo akomeye, ngo yibutsa imirimo y'Imana, ngo yibutsa Imana imirimo n'uburyo ki yabanye na se Asa, arayibwira ngo Uwiteka. Haleluya. Ni wowe wabanye natwe, wabanye na data, ubana nawe mu rugendo rwe. Ababanzi bose baneye nawe baramuhigaga, ariko ntacyo bamutwaye binyuze mu nzira y'amasengesho. Aho yaje nanjye niho naje, aho ibibazo byo byakemukiye nanjye niho nshaka ko bikemukira. Uwiteka we gira icyo wankorera. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo arasenga, yibutsa imirimo n'amateka y'Imana, abwira Imana ngo Mana, wibuke ko wavuze ko, wibuke ko tuva mu gihugu cya Egiputa watanze itegeko ko utu dusozi tuduteye tutazongera kudutera, utuzadutera uzaturwanya kandi udusinde, kuko nta ruhare uzaba ubifitemo. Imana ishimwe. Avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo Mana yacu. Haleluya. Avuga ngo shingiye ku mirimo n'amateka yawe. Haleluya. Mbonye ko mu kuboko kwawe harimo imbaraga n'ububasha byatuma ntawagutanga imbere. Haleluya. Aravuga ngo ndabona ko ababisha udusozi, ibiturwanya, ibiduhiga, atwitambitse, ariko nzi kuri Imana itajya yitangwa imbere. Mu kuboko kwawe harimo imbaraga n'ububasha byatuma ntawagutanga imbere. Haleluya. Haleluya. Abwira Imana amagambo akomeye cyane. Amen. Haleluya. Abwira amagambo Imana akomeye cyane. Haleluya. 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 Ndongera nkubita amavi hasi, senga ubugira kabiri, ndagira ngo ntondekanye amagambo nkaburira ibanza niriheruka. Kuko nayobye kenshi nkamushavuza,
sinashikira ubwiza bwe. Murayizi? Nuko ngihamagara imbabazi ziwe iritaba, ntaragira ico mvuga zirampobera, ziti ngwino nsange mutima nkunda cane ndakubabariye. Arasenga akubita amavi hasi aravuga ngo Uwiteka we, hari ico wakora, hari intambara wandwanirira, hari ibibazo wakuri imbere yanjye. Uwiteka we, mu kuboko kwawe harimo imbaraga n'ububasha byatuma ntawagutanga imbere. Haleluya, haleluya. Ageze 12 aravuga ngo Mana yacu, ese ni wakwemera kuba duhanira? Avuga ngo fata inkoni ubaduhanire. Avuga ngo twe nta mbaraga dufite zarwanya izingabo nyinshi ziduteye, kandi tubuze uko twagira, ariko ni wowe duhanze amaso. Haleluya, ni wowe duhanze amaso. Izi ntambara zacu ni wowe duhanze amaso. Nubwo bana mu rusengero harimo abakobwa, ariko ni wowe bahanze amaso. Nubwo harimo abantu basore, ni wowe bahanze amaso. Bano bagabo Uwiteka, ni wowe bahanze amaso. Bano babyeyi, ni wowe bahanze amaso. Bano bana bakuwe ku cyari kubatunga, ni wowe bahanze amaso. Haleluya, haleluya, haleluya. Aravuga ngo amaso bayakuye ku bantu baje ahangaha nta kuntu batagize, ni wowe wenyine batezeho ubutabazi. Haleluya, ni wowe wenyine batezeho ubutabazi. Imana idufashe cyane. Bibiliya, haleluya, nkunda Imana cyane. Buriya ni Imana itirengagiza amasengesho y'abera. Bibiliya iravuga ngo mu iteraniro harimo umuhungu witwa Yahazayeli mwene Zakariya. Ngo Yahazayeli ngo ahita ahangwaho n'umwuka w'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ngo ahita ahangwaho n'umwuka w'Imana, atangaza Imana itanze mu materaniro. Haleluya. Arababwira ngo umva yewe mwami Yehoshafati, namwe baturage b'i Yerusalemu, mwikurwe umutima kandi mwiterwe ubwoba n'izo ngabo nyinshi zibateye. Imana iravuze ngo urugamba ntabwo ari urwanyu, ahubwo urugamba ni urw'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Pepe ya Bwana Yesu. Imana ishimwe cyane. Aravuga ngo Imana iravuze ngo urugamba irubakuyeho irwishiseho. Imana iravuze ngo urugamba si urwanyu, ahubwo urugamba ni urw'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Arababwira ngo Imana yumvise gusenga kwanyu, Imana yumvise ibyo mwaje muyisaba, Imana ibasubishe mudatagangaye. Ngo bumva baruhutse imitima, bumva baruhutse imitima, ngo bumva baguwe neza mu mitima yabo. Haleluya, haleluya. Twari mu mpinga z'ejuru, twambaye ubushwambagara, imisatsi abanzi baduteranye, ushingura y'amacumu mu bibanza byacu turubaka, uvumura imirima yacu turahinga tureza. Utwoherereza ijambo ry'ubuzima uraturengera. Imana ihita yohereza ijambo ry'ubuzima. Haleluya. Irabwira ngo nubwo mwari mugiye gupfa ariko nimubeho. Haleluya. Nubwo abanzi bahari, udusozi duhari, ibibatera bihari kandi byiteguye, Imana itangaza itangazo ritatangwa n'abantu, iravuze ngo mubeho. Haleluya. Imana irabarengeye ku munsi wo gupfa, nimusohoke mutahe. Haleluya. Ariko Mana icyo ngukundira nuko utameze nk'abantu. Haleluya. Erega na burya babahimbishaga inzandiko nyinshi z'ibinyoma, bakabasiga ibyasha kugira ngo batazongera kubakunda. Ariko Mana icyo ngukundira nuko utameze nk'abantu, washize ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu. Imana itangaza ngo mutahe musohoke mu rusengero, itanze umwanzuro udasubirwaho. Mutahe, Imana ivuze ko mutaha. Haleluya. Imana itangaza ngo nimwitahire. Urugamba rwanyu rwari rubatuze, rwari rubaremereye, irubakuyeho irwishizeho. Iravuze ngo urugamba ntabwo ari urwanyu, ahubwo ni urw'Uwiteka. Imana itangaza intsinzi ku mugaragaro. Haleluya,
haleluya. Twazerereye mu butayu nta mudugudu wo kubamo, twicwa n'inyota n'inzara tudafite uwaturengera, twari tuguye ku gasi nk'abatagira gakondo, umunsi duhamagaye izina ryawe utwoherereza ijambo ry'ubuzima uraturengera. Haleluya, haleluya. Imana itangaje intsinzi ku mugaragaro, yabwira ngo nimutahe. Imana ishimwe. Imana ihita ibasohora mu rusengero. Haleluya, haleluya. Umva uko byagenze. Haleluya. Imana irabwiye ngo nimusohoke mu rusengero mwitahire, ahubwo ndevu n'ejo. Irabwira ngo nimugende muryame, abasize ibiryo byabo mugende mubirye, abatatetse mugende muteke, musubize abana ku nkongoro zabo, kandi nimugende n'inka nazo muzahure, kuko itanze itegeko. Haleluya. Kuko itanze intsinzi muri mu rusengero, kuko Imana itanze umwanzuro w'ibibazo, kuko Imana itanze igisubizo kirambye, kuko Imana, haleluya, haleluya, kuko Imana ikoze ibikomeye cyane. Bibiliya iravuga ngo uwo mwanya bahita basohoka, ariko irababwira ngo ejo mu gitondo cya kare mwebwe muzabyuke mbabwire uko urugamba rugiye gutsindwa. Haleluya, haleluya. Ngo bahita bataha uwo mwanya bava mu rusengero. Ariko ndatangara cyane, imvugo y'Imana niyo ngiro. Imana ivuga gutya abanzi bahari, Imana ivuga gutya babiteguye bari ku musozi, bo bazi ko buri bucyo barangiza, ariko Imana yavuze. Haleluya. Bajyana imvugo y'Imana ko Imana yabicemuye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Nimureke mbabwire, umuhanga yavuze ngo buriya gusenga kwa nyako ngo ntabwo ari ugusenga kugeza ubwo Imana ikumvise, ngo ahubwo gusenga nyako ni ugusenga kugeza ubwo wowe wumviye Imana. Haleluya. Ngo ni ugusenga kugeza ubwo wowe uvuga ngo Mana vraiment ndakumvise, ndakumvise kweli. Haleluya. Ngo bahita bumva Imana ivuze, bumva niyo koko, ngo bahita basohoka bikoze mu mifuka, avuga ati ubwo yavuze bipfa kuba byavuzwe nayo, ngo basohoka mu rusengero bafite confidence, bafite icyizere cy'iby'Imana yavuze. Imana nivuga mujye muyizera. Haleluya, haleluya. Kandi Imana ivuze ndabimenya n'ukuri, ndabimenya. Imana yavugiye hano numva niyo. Haleluya. Imana yavugiye hano ndabimenya, ndavuga ati ni wowe uvuze ndakumvise. Haleluya. Ngo basohoka bikoze mu mifuka. Imana ishimwe cyane. Imana yavuze, Imana yavuze imitima y'abantu iracya. Imana yavuze, Imana yavuze ibigiye gukurikirana icyo yavuze. Haleluya. Ibigiye kurwana intambara. Bibiliya iravuga ngo barataha, ariko irababwira ngo mu gitondo cya kare muzabyuke mujye ku musozi, ubundi ntimuzagira icyo mukora mukigera ku musozi, mwe muzihagararire gusa mbabwire icyo mugomba gukora. Ababwira ngo icyambere mwumvire Uwiteka mubone kubaho, kandi mwumvire n'abahanuzi bayo mubone kugubwa neza. Imana ishimwe cyane. Umva igitangaza rero, mu gitondo cya kare ngo barabyutse, ngo bajya ku musozi hahandi Imana yababwiye, ngo bategereza ikiri bukurikireho ikintu Imana iri buvuge. Imana ishimwe cyane. Kandi ngo bagiye ku musozi aho bitegeye abanzi mu kibaya, bajya ku musozi aho babona abanzi babo, aho babona biteguye, aho babona babafite, ngo bajya ku musozi bategereza igikurikiraho. Ngo ni uko Yehoshafati, haleluya, ngo yegeranya abantu, arababwira ngo nimwumve icyo Imana imbwiye. Arababwira ngo Imana imbwiye ko tugomba kwiririmbira. Haleluya. Bibiliya iravuze ngo baririmbye indirimbo ikozwe n'ibitero bibiri. Igitero cya mbere ngo cyavugaga kwera kw'Imana, icya kabiri kivuga gukiranuka kw'Imana. Haleluya. Abwira ababyeyi n'abakobwa, abwira ngo mwebwe mukoma amashyi, abazi gutega amaboko bayatege, ubundi twiyereke Imana, tuvuge ko yera mu bibazo byacu, tuvuge ko ikiranuka muri izi ntambara, nubwo abanzi tubabona mu kibaya ariko n'Imana yera. Haleluya. Ngo bahagara ku musozi sasa,
bavuga imana neza, barayitotora bavuga turi imana ikiranuka. Haleluya. Kubwo ubuntu n'inama tugira, turagushimye Uwiteka. Uri imana irwana igatsinda, imvugo yawe niyo ngiro. Uri imana ikora ibyimbara, uri imana iteye ngo bavuga gukiranuka kw'Imana bahagaze ku musozi, ngo bavuga ko ikiranuka. Haleluya. Kandi babona abanzi. Urumva kode, umva password. Haleluya. Ngo bavuga imana neza ibibazo bitahunze, bavuga imana neza ibibarwanya bigihari, bavuga imana neza ari Uwiteka. Haleluya. Iyahiga biri aho ngaho. Haleluya. Umva icyo umusozi usobanura. Mwisi y'umwuka umusozi usobanura ibigeragezo. Bari bahagaze mu bigeragezo, ariko baravuga ngo Uwiteka we, nubwo turi mu bibazo ari kuri Imana yera, nubwo turi mu bigeragezo ari kurakiranuka, ntacyo tugushinja kuba turiho n'ubuntu bwawe. Ngo bavuga imana neza, bavuga imana neza. Haleluya. Bibiliya yavuze ngo batangiye kuririmba no guhimbaza Uwiteka, ahita agaba igitero abantu batazi aho giturutse, ngo izo ngabo zari ziri mu kibaya zabiteguye ngo zihita zineshwa. Haleluya. Ariko naratangaye muri abo bantu bari ku musozi bategereje icyo Imana ikora kandi bayivuga neza mu ntambara zabo. Harimo benshi bamaranye igihe ikibazo cy'urubyaro batabyara, harimo abafite ikibazo cy'urushako, harimo abafite ikibazo cyo kutabona akazi, harimo abafite ikibazo cy'uburwayi, harimo abafite ibibazo bitandukanye, ariko baravuga ngo Uwiteka ntago twagukamira mu kitozo, uri Imana ikiranuka. Nubwo duhagaze kuri uyu musozi w'ubushomeri, ariko uri Imana ikiranuka. Nubwo turi ku musozi w'ubugumba, ariko uri Imana ikiranuka. Nubwo duhagaze ku musozi w'uruvugo, ariko uri Imana ikiranuka. Nubwo duhagaze muri izi ntambara, uri Imana yera. Biravuga ngo batera iyo ndirimbo, Imana ibitegereje, iravuga ngo abantu bamvuze neza, nta kindi nabitura usibye kubarwanira intambara. Usibye kubarwanira iki? Intambara. Haleluya. Haleluya. Ngo ubundi Imana ihita ibyukuruka mu bwiza bwayo. Haleluya. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo yohereza ingabo, ngo uwo mwanya ababisha bahita baneshwa. Sibyo nibwira kubagirira si bibi, ahubwo ni byiza, kugira ngo mbare mu mutima w'ibizaza ndabakunda. Ninde ushaka kugira ubwiza, ukeneye icyubahiro, abishakishe gukora ibyiza adacogora. We niyite ku maso y'abantu, kuko ubwabo ntibamukunda, ahubwo yite ku izina mwita, kuko ndi Imana yamuremye. Sibyo nibwira kubagirira si bibi, ahubwo ni byiza we, kugira ngo mbare mu mutima w'ibizaza ndabakunda. Gaho mugende mubwira abababaye, muhumurize abakomeretse we, mubabwire bose bareme, dufite Imana itagihinduka we. Iyo Mana yadusanze twigaragura, mwifata idukuraho, iratweza iratubabarira, ikiruta ibindi idusezeranya ubugingo. Ni Imana igikora, ni Imana ifite imbabazi n'ibambe ku bantu bayihungiraho, ni Imana ifite ubutabazi bwose, Imana ifite inkunga z'ubutabazi. Kandi ubwo twaje tuyisanga hano, haleluya haleluya, Imana ishimwe cyane, ntago turi butahe amara masa. Haleluya. Humura uri imbere y'Imana, humura uri imbere ya Data. Hano hari umuti w'umutima, hano hari umuti w'umubiri. Haleluya haleluya. Hano
hano hari imana yose ifite gukora kwinshi kandi kwiza. Imana yuzuye ubuntu, yuzuye ibambe, yuzuye n'imbabazi. Nkuko se w'abana bagira ibambe, niko imana yacu izitugirira, kuko izi ubukene bwacu n'intege nke. Haleluya. Ufite umutima wihebye, ufite umutima uhagaze, humura, Imana ivuze ko itanga igisubizo cyihuse, kandi ivuze ko haleluya itazemera ko inkoni y'ubutware bw'abanyabyaha itazagoma kuramburwa ku mwanda w'abakiranutsi, kugira ngo amaboko yabo adasohoza ibyo gukiranirwa. Haleluya. Ni Imana yihagije, ni Imana ifite amaboko nk'ay'imbogo. Iyo yitumye gutabara ntago igitangwa imbere. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Tunyuzwe n'ubuntu bw'Imana, tunyuzwe n'ubuntu bw'Imana. Mpagaze ku rugi ndakomanga, bakanyumva ariko ntibugurure. Ndahamagara singira unyitaba, ndahamagara singira unyitaba. Ndarwana ariko nkaneshwa, ndasiganwa ariko singerayo. Ndaroba singira icyo mfata, ndaroba singira icyo mfata. Ndarira nkabura uwampoza, ndababara singira umpumuriza. Ndahinga bikaribwa n'inyoni, ndahinga bikaribwa n'inyoni. Mu bibaho byose ntacyo cyantandukanya nawe. Ayi ndanyuzwe kuko ngufite, ndamahoro, ndashima cyane, ndashima cyane ko yambonye akanshigikira we. Ndeba hiyaye, ndeba hino, urukundo rura ngose. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe muri Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Ubwo yageragejwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Haleluya. Ni Imana ifite imbaraga, kandi ni Imana ikora, ni Imana isubiza cyane. Haleluya. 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 Imana ishimwe muri Kristo Yesu. Tugiye gusenga tubwira Imana ngo Mana, twari dufite ibibazo, abanzi bacu twababonaga bari bahagaze mu kibaya, duhagaze ku musozi biteguye ko tugiye gupfa, ariko ubwo watanze umwanzuro ko udusubije, ubwo watanze umwanzuro w'ibibazo byacu, ubwo watanze umwanzuro w'intambara zacu, turavuze ngo tugiye kukuvuga ko wera, ntabwo tuzajya gusenga tugutuka, tuzajya tugusenga tuvuga ngo uri Imana ikiranuka nubwo tutabyara, vuga ngo uri Imana ikiranuka nubwo nta kazi dufite, uri Imana yera nubwo urubyaro rwabuze, uri Imana ikiranuka nubwo umugabo yarankubita, uri Imana yera nubwo umugore tutabanye neza, uri Imana ikiranuka nubwo urubyaro rwananiye, uri Imana ikiranuka. Kubw'ibyo wigwatirize, uhaguruke uvyukuruke mu bwiza bwawe. Haleluya. Ubwira Imana ngo Mana, wavuganye nanjye ibintu byinshi mu bihe bitandukanye, iki nicyo gihe cyo kubisohoza, iki cyo kubishyira mu bikorwa, kugira ngo nanjye umutima wanjye ugira amashimwe yuzuye. Iki nicyo gihe nanjye cyo gutambukana ishimwe, cyo kubona icyo mvuga muri rubanda, cyo kubona icyo mvuga mu ruhame, cyo kubona icyo nsubiza abambajije impamvu z'ibyiringiro byanjye. Mbabwire ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakamera nk'urutare. Imana ikeneye kuguha ibyiringiro bisa. Imana ifite bagage. Imana ifite ibisubizo by'ibibazo byose mufite mwice muri urusengero. Haleluya. Imana yapfumbatura igipfunsi cyayo ikabasha guhaza kwifuza kw'ibyaremwe byose. Mu bibazo byawe nta na kimwe Imana idafitiye igisubizo. Nimuhaguruke muhure n'ibyo Imana yavuze, nimuhaguruke muhure n'ibyo Imana yasezeranije. Ubwo twagize amahirwe tukayisanga aha, ubwo twagira umugisha tugasanga yicaye aha, Imana iduha impamba y'igihe kirekire. Imana ihimbazwe cyane muri Kristo Yesu. Tugiye guhaguruka dusenga Imana mu izina rya Yesu.
haleluya, haleluya. Hari byinshi uhura nabyo bikababaza umutima wawe, naho watakambira Imana igasa naho itakwitayeho, kubaho ukumva ntacyo bikikumariye, jya utegereza Yesu. Ibyo unyuramo biruhije nshuti, n'iby'igihe gitoya ntibihoraho, ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana. Mana idahemuka jya uyizera, yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije. N'ubwisezerano ryayo risa nkaho ritinda we, ntabwo rizahera, jya uyizera. Ayaya, irakuzi kwa kundi ukanguka ukicara ku gitanda cyawe, ubitse umutwe mu biganza, urira rwose ushavuye. Yayindi ni Yesu ufite ibanga ry'ubuzima, jya utegereza Yesu. Tugiye gusenga Imana, zamura amarangamutima yawe, zamura ijwi ryawe usenga Imana. Tugiye gusenga Imana mu buryo bwose bwo kwinginga, ubwira Imana ngo Mana niwe ndi imbere, ntago nahungiye ku bantu, ntago nahungiye ku bakomeye, ntago nahungiye ku bafite ubushobozi bamfasha, cyane ko nabatakiye ntibagira icyo bamarira, cyane ko nababwira ntibagira icyo bakemura. Ubu ngubu ni wowe mpanze amaso, ubu nta mbaraga mfite, ntacyo nakwirengeza, ariko ndi imbere nk'umurengezi mwiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumenya umukiza w'imbere y'umugisha, nyinshi nabona uko nasobanura, kundorwe ndarwumvise rungeze ku mutima, ndumva imbaraga nyazo zibohora. Mubwire ye gutinya, umwami ni mwiza pe, aruhuka umutima. Mubwire ashira amanga, umwami ni mwiza pe, aruhuka umutima. Yameneye amaraso abanyabyaha, yaje gukiza abatakwishiza, yaje ngo aruhure abahetamishijwe, amara inyota baguma. Amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga, amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga. Tugiye gusenga, uzamura amarangamutima yawe, uzamure kwizera kwawe, ibiganza byakira ibishimana n'ukwizera. Zamura umutima ubwira Imana ngo Mana, imbere yawe niho nsutse amaganya yanjye, imbere yawe niho nsutse agahinda kanjye, imbere yawe niho nsutse ibindemera umutima, imbere yawe niho nduhukira. Lewakot bi profonima shi akot bi prefalo ni malwati kipastishima wa ame brefort tastishima. Mwami Yesu turagushimye kuko uri Imana ifite imbaraga, kandi uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi.
uri Imana ikora kandi uri Imana itabara. Turambuye ibiganza uko turi muri aya materaniro, turambuye ibiganza uko turi muri rusengero. Haleluya, haleluya. Biravuze ngo amaboko yacu ni magufi, ahangaha ubona agera n'ahangaha ntago yaharenga, ariko amaboko yawe ni maremare kandi ni magari. Amaboko yawe tugeraho tutagera, amaboko yawe atugeraho tutagera, amaboko yawe dushyikira ibyo tutashikira, amaboko yawe akora ibyo tutakora. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Turambuye ibiganza byacu, kurambura ibiganza byacu kwa ni munsi bikubera nk'umubavu uhumura neza. Imana ishimwe muri Kristo Yesu. Twumvise uko watabaye Yehoshafati n'abaturage be, natwe duhamagaye ubutabazi bw'ibanze. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ufite igisubizo cy'imfubyi, ufite igisubizo cy'ingumba, ufite igisubizo cy'abashomeri, ufite igisubizo cy'abasore, ufite igisubizo cy'abagabo, ufite igisubizo cy'aba. Haleluya, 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 haleluya. Turasenza Uwiteka, turasenza Uwiteka, turasenza Uwiteka, turasenza Uwiteka. Imbere yawe niho turi, imbere yawe niho twicaye, imbere yawe niho dutegereje. Mu izina rya Kristo Yesu, reka ubutabazi bw'Imana umanukire ku buzima bwacu, reka ineza y'Imana imanukire ku buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Kristo, turashaka ineza yawe, turashaka ubutabazi bwawe, turashaka ko wigwatiriza, turashaka kutwitaho. Mu izina rya Kristo Yesu turasenze cyane. Haleluya, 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 haleluya. Mwami Yesu, Mwami Yesu, Mwami Yesu, uri Imana ifite amatwi yumva, uri Imana ifite amaboko ikora, uri Imana ifite amaso ireba, uri Imana ikora, uri Imana ivuga, uri Imana isubiza. Uko wari uresha n'ubu ni kuri, uko wakoraga n'ubu ni kutabara, uko wakizaga n'ubu ni kukiza. Kiza zino ndwara, kiza iyi mitwe yabaye akarande, kiza bino bifu mu izina rya Kristo, mu izina rya Kristo. Kiza zino mpyiko, kiza y'amaguru, kiza iyi mitsi mu izina rya Kristo. Kiza abantu imitima, kiza iyi kanseri, kiza abantu sida mu izina rya Kristo. Kora operasiyo, kora operasiyo, kora operasiyo mu izina rya Kristo. Kiza, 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 kiza iyi mitima mu izina rya Kristo. Kiza iyi mivuduko, kiza izi mpindura, kiza inzagasha, kiza, kiza, kiza abana babishe. Tabara Uwiteka mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Abantu bamaze igihe kirekire batabyara kandi baratwise kera. Haleluya, haleluya. Dusabiye inda zabo konka, dusabiye inda zabo konka, dusabye kubyara kano kanya. Duhamagaye ubutabazi bw'Imana, duhamagaye gukora kw'Imana. Abantu bagutegereje igihe kirekire, bababwiye akazi bagategereza bagaheba. Duhamagaye akazi mu isi y'umwuka, gafite amatwi karumva. Hesha agaciza diplome mu izina rya Kristo. Subiza bano bantu, subiza bano bantu mu izina rya Kristo. Nta kindi umuntu yigira, ni ukugira ngo azabone akazi, ni ukugira ngo abone imibereho, ni ukugira ngo akore, ni ukugira ngo abesheho umuryango, ni ukugira ngo abone support y'ubuzima n'imibereho muri iyi si ya none. Turasenze Mwami Yesu. Kote Bible fara ot megret babre forti dalamairos chake tastishimo woni me bratela foki talo memory fall betin ma haigos what mer decorated down me brefati bagote ma recule forti babu mafwa anero we da ko brepati bala forti naste shiro okemof what ba aneda ko les deste di maroke paf mi astef what da ba prekani ya gol mesti san pita for I love what the batan se kan kon minon fe ati brefati da bal what bien ste shelo de bakopi fast cinema and the beef of the shagos shima isi envelope ndi hombona zigera kuri ba nyirazo mu izina rya Kristo Yesu, nizigera kuri ba nyirazo mu izina rya Kristo. Abasenye igisubizo igihe kirekire, iki ni cyo gihe, aka niko kanya mu izina rya Kristo, kugira ngo bigere kuba biteguriye, kugira ngo bigere kuba biteguriye mu izina rya Kristo. Turambuye ibiganza twitegura kwakira, turambuye ibiganza twitegura kwakira. Twakire bino bisubizo bivuye ku Mana, twakire zinunga zivuye ku Mana mu izina rya Kristo Yesu. Imana yacu nishimwe. Kristo nuhimbazwe cyane uko Imana iri hagati muri twe kugira ngo tugire neza kandi utwishimire. Urakoze kuwiteka. Haleluya, haleluya. Duhuje ibiganza nk'abanyetorero,
turavuze ngo shimwa. Ayo mashyi y'ababyeyi ni ayawe, ayo mashyi y'abasore ni ayawe, ku byo ukoze bikomeye, ku byo ukoze bitarondoreka, mu izina rya Kristo Yesu. Ubuce mu bibazo byose kandi ukabuciye intambara. Costa Selma, what a bagwell may be for Matilamas. Show a Kailo a bet in Mastafema. What a game a breton Mastishima. Ntago twava ahangaha tudasengeye igihugu cyacu tuzabonera mu ibyiza. Ntago twava ahangaha tudasengeye ubuyobozi bwacu. Hallelujah! Imana ishimwe muri Kristo Yesu. What a mother court papa Mastisalma. Dusengeye igihugu cyacu, dusengeye iburasirazuba, dusengeye mu majyepfo, dusengeye hallelujah amajyaruguru mu izina rya Kristo Yesu. Dusengeye umujyi wa Kigali, turasenza Uwiteka ubutabazi bw'Imana bubane n'abantu bayo, ubutabazi bw'Imana bubane n'abayishaka bose mu izina rya Kristo. Rinda abanyarwanda, rinda abanyarwandakazi, imbaraga z'Imana, ubutabazi bw'Imana mu izina rya Kristo Yesu. Turasenza Uwiteka, dusengeye abakora mu nzego za leta, dusengeye abarwayi, dusengeye abarwaza mu izina rya Kristo Yesu, dusengeye abaganga, dusengeye abadogiteri mu izina rya Kristo. Turasenza Uwiteka, dusengeye abasirikare, dusengeye abapolisi mu izina rya Kristo Yesu. Turasenza Uwiteka, imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana, ubutabazi bw'Imana bukore mu nzego zose, abari ku Bisasiro, abari Kanombe, abari wa Faisal, abari CHK, abari Butaro, abari Masaka, imbabazi z'Imana, abarwaye indwara yariyo yose turategeka dushingiye ku kwizera, duhagaze mu kwizera, duhagaze mu mbaraga, dutanze ubuzima, dutanze ubuzima, dutanze ubuzima, dutanze ubuzima. Abafite kanseri nibakire, abafite sida nibakire, abarwayi bidakira nibakire, kuko uri Imana ifite imbaraga nyinshi. Haleluya, haleluya. Dusengeye abacuruzi, dusengeye abikorera, dusengeye abakorera abandi. Imana ishimwe muri Kristo Yesu. Haleluya. Abacuruza bunguke, abakorera abandi bagire ubutoni kuri basebuja. Haleluya, haleluya. Turasenze kugira ngo dusubirizwe mu rusengero nk'uko Yehoshafati yasubirijwe mu rusengero n'ab'i Yerusalemu, bagasohoka baririmba intsinzi, bagasohoka baririmba intsinzi bavuga ngo Imana twaje gushaka twayibonye.